bitandukanye mu byiza cyangwa se ibibi ndagusezeranya ko ntazagutererana bitandukanye cyangwa se ibibi ndagusezeranya ko ntazagutererana ndinda kwigunga ntagumana icyizere tugafatanya inzira y'ukuri n'ubugingo ubura amaso ndebe gake mu bihe bitandukanye mu byiza cyangwa se ibibi ndagusezeranya ko hello wowe nakundaga. Twongeye kubasuhuza bakunzi ba Vanessa series. Tumaze igihe kinini cyane tutagaragara imbere yanyu, ariko aka kanya ngiye gukora akantu kari bubashimishe cyane. Ako kantu se nakaga please reka mbabwize ukuri, mfite umukobwa naramukunze cyane n'umutima wanjye wose, ariko nyine ndashaka kumukorera akantu kari bumushimishe. Musanzwe muzi ko umuntu yagiye gupropose umuntu amujyana ahantu heza cyane, ahantu hadasanzwe, ariko kubera ko ngiye nkunda gukora utuntu tw'udukoryo ndashaka gutera ivi nkariterera ahangaha muri quartier, nta bintu byo kujya nirushya mujyana hehe. Ariko ibi mbikoze kubera iki? Kubera urukundo mukunda. Ndamukunda cyane n'umutima wanjye wose, ntabwo nifuza rero ko hari umuntu wamunjyana. Arimo araza, arimo aritegura twari dufite ahantu tugiye kujya, ariko yatinze mu bintu bya makeup cyane, ariko murabizi ko abasore nyine tugira vuba ni chap. Ubu ngubu dore ndahangaha mutegereje, mumborire ndashaka gutera ivi kandi nkabikora mu buryo bwiza cyane, nyine ibintu biri very simple. Ndamutegereje, reka ngume mutegerezeho gatoya. Hari abantu dutegereje ariko yaramereye nabi, ambwira ngo twatinze ngo gutya na gutya. Nyine ikintu guys, ikintu nshaka kumukorera ndashaka gutera ivi ku buryo buri muntu wese ari wita abona ikimenyetso cy'uko gutera ivi atari ukujya ahantu harenze hagize gute. Rega urukundo ntabwo rusaba ibintu bihambaye cyangwa birenze. Reka nze ntera ivu rero ko atari bwishime mu buryo budasanzwe. Dore ndamutegereje, reka negereza akanya gatoya. Dore nguri arimo araza. Senda ritera gutera. Uracyarangana nzi ko wamanutse ngiye gusanga mu nzira, muno tugende twakererewe. Wabahereze tukarindira abandi bantu. Urabona turi amasaha abantu nabahe bantu tegereje aya masaha. Misungu bakarindira, urabona turi bubasige. Abantu bahamaga amasaha arenzane, tubahamagara barimo baradukereza kandi dufite gahunda. Asibi wambabariye ko mwese ngaho nyine mbabareye nyuma. Urabona turi gwifate tukishorera n'amaguru tukagenda tugasiga abantu twari kujyana nabo. Siko bari kudukereza. Shabe yijyana ibintu gaho sibyo kandi abantu baba badafite gahunda z'abantu sibyo. Urabizi ngiye ibintu byanjye byose biba biri kuri gahunda. Ibyo bintu haruguru yobe biri kuri gahunda, ubu tuba twanageza aho tugiye. Gutese guta aze gutande ntureba si biki nawe uri kwica gahunda. Guteze nshaka gahunda gutebe nyine ihangane tubategerezeho gatoya, ni nk'iminota 5 gusa bagahita basibyo. Bya romance mu bintu biri seri amasaha reba dukerera amasanga. Sibyo no isirabona ibintu tugiye kujyamo biruta urukundo rwacu. Asibyo wajyure ngarika tubarindire, reka tubaha akanya gatoya sibyo. Sinzi ngiye rwose ndabona nta ikize. Nizi twicare hasi tubategereze kandi byigendesha ibintu gaho. None se abantu twahanye gahunda yuko turi bujyana, imodoka nayiparitse hariya ku muhanda. Ufite iki kibazo? Ntabwo tugenda n'amaguru, ntabwo dutega moto. Ufite iki kibazo? Ukuntu kaba kambaye neza, cyakoze Imana yawe urampaye kabisa. Ngabazi mubera sibyo, igihe tukibategereje sibyo. Tubategereze ndi kugobera, ndagobera se amasange kujya tukibategereje. Ibintu mubiri cyane ngamubiri kandi ibintu byo kurakara ujye bireka sibyo. Jya wishima nyine, ibyo kurakara ntabwo ari byiza. Ibintu byo kurakara ntabwo ari byiza.
siyo yego ntabwo nzongera kurakara. ntabwo uzongera kurakara yego urabihamije yego nahise ko hari ikintu nshaka kukubwira be ni igiti hari ikintu nshaka kukubwira kandi nyuma y'igihe kinini ubwira vuba ngo ureke kuntera amaso ako rwose njye ndagiye basi muransangayo ibintu utagira ngo nabyibagiwe. mu bihe bitandukanye mu byiza cyangwa se ibibi ndagusezeranya ko ntazagutererana bitandukanye cyangwa se ibibi ndagusezeranya ko ntazagutererana. Ndinda kwigunga ntagumana icyizere tugafatanya inzira y'ukuri n'ubugingo ubura amaso ndebe gake mu bihe bitandukanye mu byiza cyangwa se ibibi ndagusezeranya ko ntazagutererana bitandukanye cyangwa se ibibi ndagusezeranya ko ntazagutererana. mu bihe bitandukanye mu byiza cyangwa se ibibi ndagusezeranya